Kuva saa moya za mu gitondo abakozi bagera kuri 70 bazindukiye ku rubya kampani ya Siri RBC ifite ibiro mu karere ka Muhanga hafi naho bari kubaka imihanda mu murenge wa Shyogwe. Aba bakozi bazindutse bafite intego yuko imodoka yose iri bwinjira aha bataza kubemerera gusohoka batarishyurwa amafaranga yabo babarimo. Izi modoka ntabwo zisohoka. Eh? Ntabwo zirasohoka bataduhaye amafaranga. Bigaragara rero bafashe umwanzuro ejo kuza hano kugira ngo tubabaze. Tubabaje ati kuki mutakwishyura batubwira ati nimwihangane turaje tubyige kuva mu gitondo kugeza aya masaha. Ibi ni nako byagenze imodoka zajemo abamenyerewe nk'abasokontra bagiranye amasezerano n'aba baturage. Aba baturage baje gutangira izi modoka kuva mu masaha mu gitondo nihagira nimwe isohoka ngo batabishiye amafaranga yabo babarimo. Tuvuze yuko mu gitondo tutari bwonje gukora batabanje kuduha amafaranga yacu. Tuza kwishyuza aba bosi bacu nabo bakatubwira ko batarabona amafaranga. None uyu munsi twafashe umwanzuro yuko tutongera gusubira mu kazi. Tugeze ahangaha aba bosi bacu batubwira ko baje kwishyuza abashyitsi. Abashinwa baje nabo bavuga ko nta mafaranga bafite. Hashize umwanya mutoya umushinwa aje menyera diregiteri wangaha atangira kudutuka ngo turi ibicucu. Haje abayobozi b'akarere batubwira ko amafaranga bayatanze ku wa gatanu bayaha abashinwa, abashinwa ne bayaha abakoresha bacu. Twe turibaza impamvu abo bashinwa babahaye amafaranga ku wa gatanu twari guhembwa ku wa gatandatu tukaba tugeze ku wa kabiri tutarahembwa. Bayagomanira iki ko atari yabo imbaraga kari zacu tuba twamenye amaraso yacu. Abaturage baje gutangira izi modoka bahagarara mu marembo abandi baricara bishyuza amafaranga yabo ngiyi kampani bafitiye. Aba bakozi bagana na BTN TV bavuga yuko ngo bari kubitirwa nuko bakoreye kampani akazi gatandukanye ariko ngo bakabagejeje amezi agera kuri abiri batarahembwa. Ariko ngiyi kampani ya Siri RBC ikaba yagezemo amezi arenga abiri aba bakozi batarahembwa kandi ngo bari barumvikanye yuko bazaza bahembwa buri cyumweru. Ariko ngo ibi byose ntago byakozwe kugeza aho iyi kampani yaje kubageramo amezi abiri aba bakozi batarahembwa. Aba baturage bavuga yuko ngo kuba batarahembwa n'iyi kampani kandi barayikoreye ngo byatangiye kubagira ingaruka zikomeye cyane bitewe n'uko ngo bamwe batangiye gusorwa mu mazu bakodesha abandi nabo ngo bakababuze ibyo batungisha imiryango yabo kandi barakoreye iyi kampani. Tugiye gufata umwanzuro wacu wo kuza ahangaha bitugeza ahantu kure ba nyiramazu abana urumva nyine abana mu ishuri ni ikibazo amezi angahe dukora tudahembwa urumva ni ibibazo cyane. Turicara aha paka baduhaye amafaranga nibatayaduha barafunga igipangu badutekere turajya bazaduha ubwo bazadutunga n'imiryango ubwo n'abana bacu turabazana badutungira n'abafite igihe baduhereye amafaranga. Tumaze amezi abiri batatwishyura kandi dukodesha amazu y'abandi n'iki ibyo kurya reka data umugore abana batubwiye ko bari butwishyure kandi nkaba numva batangiye kuvuga ngo ntabwo bari butwishyure ngo amafaranga bazatanga ejo kandi ntabwo twakongera gukora ni ukugira ngo bampe amafaranga umuryango wanjye urye. Na ba nyiramazu nkodesha nyine nkabishyura. Icyifuzo cyacu ni uko baduha amafaranga twavunikiye tukajya gutunga imiryango yacu kuko tubayeho nabi. Abagore n'abana bishwe n'inzara. Na urumva nk'umubyeyi ufite umwana ari kumwonka umwana aronka amabera akakumuriro kubera gusunza cyane n'abanyirinzi batumireye nabi. Aba basukontra ntago bigeze bifuza kugaragara mu itangazamakuru nyamara amwe mu makuru babwiye umunyamakuru wa BTN TV bavuga ko ngo impamvu batinze kwishyura aba bakozi bakoresheje ari uko ngo iyi kampani bakoreye yewe ngo barimo n'amafaranga menshi ngo impamvu batinze guhemba aba bakozi ni uko ngo iyi kampani itari yabishyura kandi ngo amakuru bafite n'uko ubuyobozi bw'aka karere ka Muhanga bwamaze kwishyura iyi kampani bakibaza impamvu bo batishyurwa nabo ngo bishyureho bakoresheje maze ngo bikabayobera. Umunyamakuru BTN TV yagerageje kuvugisha abayobozi b'iyi kampani ya Siri RBC maze ngo tubabaze ku by'iki kibazo aba baturage babatunga hagatoki banga kuvugana n'itangazamakuru ahubwo baragenda. Ibi byaje gusaba ko umuyobozi w'akarere ka Muhanga wungirije ushinzwe iterambere n'ubukungu Bizimana Eric ariwe waje kuza maze aza guhosha iyi myigaragambyo yaba abaturage. Bizimana Eric agana n'itangazamakuru avuga ko ngo amaze kugana n'iyi kampani kandi ngo yamwijeje yuko ngo uyu munsi iza kurara yishyuye aba baturage kandi avuga ko ngo ubuyobozi bw'akarere ka Muhanga bwamaze kwishyura iyi kampani gusa akavuga ko ngo atarazi ko iyi kampani hari abaturage ifitiye imyenda. Uyu muyobozi avuga ko ngo akarere kagiye kurushaho kujya kabigenzura ngo maze bakazaza bishyura rwiyemezamirimo ubundi nawe ngo agahita yishyura abakozi. Nibyo koko abaturage mureba ahangaha bakoreye iyi kampani irimo
gukora umuhanda umuhanda ufite uburebure bwacyo metero 6940 umuhanda wo mu gice cya Shyogwe ndetse na Gahugu bigaragara yuko abashinwa batigeze bishyura basaba contractor ku gihe none bituma amasezerano bafitanye na babaturage adashobora kugerwa nk'uko bikwiriye nibyo byatuzanye rero kuko mu cyumuro cyashize nibwo abashinwa twabishyuye mu karere tuza kubaza abashinwa ese niye mpamvu mutarimo kwishyura abasaba contractor kandi iki kibazo murimo kureba cyo cyaturutse ku bijyanye n'abaturage bakoreshwa n'abasaba contractor ariko umushinwa akabazwa kugira ngo impamvu atigeze yishyura subcontractor kugira ngo subcontractor yishyure abaturage commitment bafashe yuko umunsi w'ejo n'ejo bundi bazishyura abasubcontractor kugira ngo nabashobore kwishyura abaturage ntabwo twajyaga tubwira umwanya wo gukurikirana kugira ngo turebe baba contractor bishyuwe niba bishyuye abaturage kugira ngo byagiye biba n'ibibazo birebere n'abagiye mu nkiko ariko n'ubundi baturimo kugira ngo turebe twakemura aho dufata umuturage tukavuga ati turakwishyura ariko umaze kwishyura abaturage kuko umuturage nuko nawe ubizi umuturage ku isonga nicyo kintu dushyira imbere iyo tubonye ikibazo nk'iki ngiki rero tukongera kwibaza ati se ni ikihe kibazo cyatumye uyu muturage atishyura niyo nzira rero niyo nzira kandi uko iminsi igenda ishana ibyo tugenda tunoza cyane yuko niwo murongo igihugu gifite kugira ngo dushobore gukemura ikibazo cy'abaturage iki kibazo cy'aba rwiyemezamirimo bakoresha abaturage niba bishyura isi ubwa mbere cyumvikanye mu itangazamakuru aho usanga abaturage bakorera ba rwiyemezamirimo nyamara bagatinda kwishyurwa ibikunze guteza uburakari abaturage bagakora ibisa nk'imyigaragambyo bashaka kwishyuza iyi ni BTN TV nge ndi Mahoro Samson ahanini mu murenge wa Shyogwe ni mu karere ka Muhanga ndi mu ntara ya Majyepfo. None uwo muzungu azaza kuramwe abanyarwanda nta kintu abahaye ko twari twishimiye ko atuzaniye iterambere kudukanyisha ngo avuye kwa Kagame Kagame twebwe ntituri abana baratuyobewe. Aba bahinga muri iki gishanga giherereye mu murenge wa Kanjongo bavuga ko bari basanzwe bagihingamo bakakibyaza umusaruro cyakora ngo haje kuza umushoramari abasezeranya ko atazagira icyo akorera muri iki gishanga atabahaye ingurane y'imyaka yabo none batunguwe no kubona yaratangiye gushyiramo imashini zihinga atarabishyura. Sanze umuzungu twasanga agoronome w'umurenge twasanga umuyobozi w'akagari ka Kigoya n'abantu batubwiye ko bitwa batekinisiye bakora ku karere ariko bo ntitwabamenye barangije batubwira ko uwo muzungu yatishije kino kibaya imyaka 2015 ariko mwuko kucyatisha ko yavuze ko imyaka iri mu ubu butaka twatishije azayishyura yamara kuyishyura agatangira gukoreramo imirimo ye ibyo turabyumva tumaze kubyumva atubwira ko kuva ku isaha nta yindi mirimo twebwe twemere gukorera muri ubu butaka ko agiye kutubara ibyo twakoze akatwishyu none uwo muzungu azaza kuramwe abanyarwanda nta kintu abahaye ko twari twishimiye ko atuzaniye iterambere kudukanyisha ngo avuye kwa Kagame Kagame twebwe ntituri abana baratuyobewe nta munsi n'umwe bigeze baduha byibura ngo tuganire bavuge bati ibibazo bimeze bitya ikibaya muracyambuwe umushoramari ajemo gutya uretse uyu muzamu wa nyirikibaya waduhamagaye kwa gatanu nimugoroba nta buyobozi bwaduhamagaye ntaki twahuriyemo hano gusa atangira akora ibyo ngibyo dusohotse mu misa tubona imashini igeze muri ya mirima yacu itangira guhinga ihereye ahantu hari soya ndetse n'ahari ibirayi muzungu yatangiye kuturandurira imyaka iri guhinga baratubwira ati none ni ku cyumbe kwishyurwa aya masinde yose mu ruzi ni ibirayi twateyemo kandi twagiye tugura ikiro ku gihumbi iki gisambu cyose mu ruzi twari twaraguze iyo muto n'ubundi twayebereka turayifite nibira twari tugiye guteramo ko twabonye ko byera vuba none ibyo byose bari kubitesha agaciro tukaba twibaza niba twahomba igihombo kingana gutya turi mu Rwanda tukaba twibaza niba twahomba igihombo kingana gutya dufite abayobozi baturebera namwe mwahageze mugende mutuvuganire mutubareze ikibazo cyacu ubyo cyakemuka benshi tubamwe twa twafashe inguzanyo mu mabanke ubu iki gishanga uko mukibona twari dufite ishyaka ryo kugihindura kuko twari turi kuvuga ngo imyumba ati ntituyishaka n'ibibindi ubwo twashakaga guhinga igihingwa kimwe hano tukajya duhinga igihingwa kibirayi urukumva ko byagenda kose hari umusaruro warutangiye kuvuka muri iki gishanga. Icyifuzo cyabo nuko bahabwa ingurane ikwiye kuko ngo babwiye ko metero kare ya soya itazarenza amafaranga 120 nyamara babona ibiciro ku isoko byaratumbagiye. Nta kintu bigeze batubwira nacyo cyaduteye impungenge batubwiye ko umutekinisiye yapimye azajya twishyura ku buso bwa metero kare atubwira ko iyi soya amenshi ari 120
atubwira ko metero kare y'imyumbati ari amafaranga 150 kandi kwa gato turabantu batuye hano ku isoko ubu kutuvugana kiro kizakirwa amafaranga 800 kiro cy'imyumbati kigura 800 ntiwafa no gushaka imyumbati bumwiri soko ngo uyibonetse kujya kwishakisha handi tukibaza ari amafaranga baduhe ikintu yatumarira tukaba twifuza ko niba nta kindi kintu bashobora gukora twebwe nta amafaranga yabo twifuzaga na nisa ntituyashaka niba turekera igihembwe cyacu gere kuri 25 z'ukwa 7 imyaka yacu zabiyeze tuvemo bafata ubutaka bwabo kuko dufitanye amasezerano n'uko ari cyo gihe tugomba kuvamo tukaba twibaza rero uburyo batuvanamo bataradushubije batanatwishyuye kandi amasezerano atari yarangiye mvugizi mwagira icyo mudufasha mukadusabira n'ubuyobozi iterambere niryo turarikunze nibarituzanire nakazi cyane cyane ko turi bukabonemo ariko bagira icyo batumarira ku bikorwa byacu dufitemo Umuyobozi w'akarere ka Nyamasheke wungirije ushinzwe iterambere ry'ubukungu Muhayezu Joseph Désiré avuga ko bagiye guhuza umushoramari n'aba bahoze bahinga muri iki gishanga kugira ngo bakemure ikibazo ku mpande zombi habaho ko nimba akeneye gukora umushinga bwihuse adashobora gutegereza abameza ne bari basigaranyemo habaho ko habarwa ibikenewe kugira ngo umuntu afite imyaka abone ingurane y'ibikorwa byari afite n'ibyo twatanze igindi gihari nuko nkuko ubivuga ntabwo ubuyobozi ushobora kukwemera ko habaho kubangamira abaturage ntabwo ashobora gutangira umushinga wo kwakangira ibihingwa abaturage bafitemo atari yabaha ingurane ikenewe ingurane igendeye ku cy'amategeko yacu y'igihugu yemerera abaturage ku ngurane ibyo rero turakomeza tubikurikirane kugira ngo ubu bwumvikane bubeho icyerekeranye n'inama amakuru dufite nuko inama yarabaye n'umurenge barayikoze barabiganiraho ubwo rero ikindi gihari nimara kumvikana uburyo iyo expropriation y'imyaka yabo yakorwa bazayikora ariko turacyare uburyo bwiza twakora n'akarere kugira ngo ku mpande zombi ari umushoramari wamaze gufata ubwo butaka bumvikanye na banyiri ubutaka n'abaturage tureberera bose umushinga uzakorwe uzari igisubizo utari guteza ibibazo Imana Ernest BTN TV mu karere ka Nyamasheke